Hello guys, this is Dr. Benjamin Kuvamuni, the Global Skills Factor. Uyu munsi munsi tugiye kuganira ku makosa akunda gukorwa mu gihe cya interview. Ikosa ryawe abantu bakunda gukora ni ibyo bita talking too much cyangwa se kuvuga amagambo menshi. Birashoboka ko igihe cyo kujya muri interview, mbere yo kujya muri interview ugomba kubanza ukitegura, ugomba gusoma, ugasoma ibijyanye na company, ugasoma ibintu byose. Ariko still nanone igihe cyose ugeze muri interview ugomba kuvuga igihe baguhaye umwanya, which is okay, that is number one. Then number two, ugomba kuvuga usubiza ibyo bakubajije. Icyo nacyumvise, ugomba kubabwira ibyo bakeneye kumva, ntapfa kubabwira ibyo biboneye ibyo aribyo byose. So utaha rero, niba ufite interview mu cyumweru gitaha cyangwa se niba ufite interview iri hafi, uramenye igihe cyose uri kwitegura, jya utegura ibyo ugombera kuvuga, jya uvuga amagambo make, right? Kuvuga amagambo menshi ni ikintu gituma utakaza amanota muri interview. Mba kuri interview nyinshi, njyanjyayo inshuro nyinshi, duhura n'abantu benshi baje muri interview, ariko birababaza iyo ubona umuntu azi ibisubizo yarangiza akavuga ibintu byinshi ukibaza si uyu muntu ntabwo nshaka ko ibyo bintu bizakubaho. Igihe cyose uzaba ufite interview bivuga iki? You are a sales person, ugiye kwicuruza. Uzarebe rero niba umucuruzi avuga amagambo menshi kurusha umuguzi, ntabwo umuguzi agura. Okay? Ntabwo umuguzi agura, wowe umucuruzi uri muganga. Icyo ugombera gukenera ni iki? Mu gihe uri muganga, umurwayi akaza gusanga, umutega amatwi, warangiza ukamuha iki? Ukamuha ibinini, ukamuha imiti ijyanye n'indwara ye. Ndashaka yo kuba muganga igihe cyose uzaba wicaye muri interview, ugatanga ibinini, ugatanga umuti ushobora gutuma baguha kariya kazi, ugatanga ibisubizo bishobora gutuma baguha kariya kazi. Ikosa rya kabiri abantu benshi bakunda gukora igihe bari muri interview ni ikosa twita ngo general answers. Abantu benshi bakunda gutanga, ntabwo bajya batanga icyo twita specific answers, ntabwo bajya bariha specific. Umuntu akakubaza ibintu, ibyo bikunda kuba mu bantu bakunda gukora politiki. Abantu bakunda gukora politiki, ushobora kumubaza ibintu yarangiza akagusubiza in general, akageneralizinga. Iyo utanga ibisubizo biri genero, icyo gihe biba bigaragaza ngo utazi specific. Kandi bariya bantu bicaye hariya barashaka iki? Specific answer. Do you have experience? Yes. Aho kuvuga ngo yes you have experience, ushobora kuvuga yes mfite experience mu myaka irindwi imaze nkorana n'ibigo runaka AP, twavuye kuri iki tugera kuri iki, uyu ni wo musaruro twabashije kugeraho. Be specific, don't give general answers. General answers zituma amanota yawe agabanuka. Icyo uracyumvise? Cyari cya kabiri cyazi. Ikosa rya mbere wabyumvise? Ikosa rya mbere ni uko uvuga amagambo menshi. Ikosa rya kabiri ni uko ukunda gutanga general answers. Ntuzigere wongera gutanga general answers. Ugombera kugenda muri interview wamajije gutegura specific answers ugombera gutanga kuri buri kibazo. And I know ku yindi video nzabasharinga ibibazo bakunda kubaza muri interview. Maze gukora ubushakashatsi mu ba human resource 200 n'abayobora ibigo, twasanze hari ibibazo 150 bakunda kubaza, turangije gukuramo ibibazo 15 bijya bigaruka buri gihe. Ndashaka yuko rero turangije kubaza ibyo bibazo 15 tubishakire n'ibisubizo. Ndashaka kujya muri interview naguhaye ibibazo bari kubaza. Ushaka mubwira icya mbere muri ibyo bibazo? Hari ikibazo gikunda kuza buri gihe nzabibaha kikavuga ngo talk about yourself, twibwire urinde na icyo ni ikibazo bakunda kubaza. Warangiza ukavuga ngo nitwa Benjamin. Iyo ugiye ukavuga ngo nitwa Benjamin, utanze icyo bita general answer. You need to be specific. Bakubajije ngo urinde, icyo gihe baba bakubajije ibintu bigera muri bitanu. Your skills, your education background, your experience, your result, ibyo tuzabigeraho ukabisamarayizinga. Ntabwo baba bakubajije ngo uvuge uri Benjamin, utuye iki, umwo uvuye i Butare. No. Iyo ntabwo ari yo answer. Ikosa rya gatatu abantu benshi bakunda gukora mu makosa atanu bakora ni ikosa twita ko bagenda muri interview
batakoze icyo bita the proper research. Batakoze iki? Ubushakashatsi. Come on. Ndashaka ko utsa ubuta. Nujya muri interview. Uzafata umwanya wawe. Umwanya wawe ukora ubushakashatsi ku bijyanye n'ikigo ugiye kwakamo akazi. Urashaka kuba umwe muri uriya muryango. Urashaka kuba umwe umu members w'iriya company. Urashaka contributing. Icyo ukeneye rero ni ugukora iki. You need to do research. You search for the information. You ask the information related to the company. Ukabaza ibijyanye na company. But need ikibanza. What are their values? What are their mission? What are their vision? What they do? What they don't? What they like? What they don't like? Ugombera kugenda ubizwa ko ubushakashatsi ku umuntu ugiye kuba direct supervisor wawe akunda iki yanga iki, ukamenya their mission, their vision y'icyo kigo, ukamenya their goals, their objectives, ukamenya umusaruro wabo, ukamenya ibyo bakunda, ukagenda ubizi. Igihe bakubajije muri interview bazasange ubizi, noneho umwe muri bo ndazi, bizakongerera amanota kuko bazavuga ngo ngwino uze mu muryango wacu, ngwino dufatanye kubera yuko uratuza. Okay, so mbere yo kujya muri interview narabibonye igihe kinini cyane, mpura n'abantu benshi ukamubaza ati website y'iki kigo uri muri aka kazi ni iyi, yarageza akahe iki kigo kiri, hari n'abo batazi agera muri interview. Niba ari kubera ubwoba simbizi, nabwo nzabakorera video igaragaza ikwigisha uburyo ugomba utagombera kugira ubwoba, akagira ubwoba kugeza n'aho yibagirwa izina rya kampani. Come on, niba wibagirwa izina rya kampani ugiye kuguha akazi, utitaye kucyo ugiye gukora icyo ari cyo cyose, niba ugiye enda n'ushaka ko ugiye kwaka akazi ko nushaka kugiye kwaka akazi ko kuba umuresolutionist, nushaka kugiye kwaka akazi ko kuba manager, nushaka kugiye akazi kose ugiye kwaka muri kiriya kigo, ugombera kugenda si amakuru ya kiriya kigo. Byaroroshye, amakuru amwe wayasanga kuri internet, amakuru andi wayashaka kuri za Twitter, Facebook, Instagram, ahari hose, cyangwa se byaba na byiza ukaba wahamagara umuntu umwe ukorayo ukamubaza ikibazo cyose kijyanye na kiriya kigo kandi yabibuze. So utaha rero uramenye ntuzajya muri interview udafite amakuru ahagije ajyanye n'ikigo ugiye gukorera, ajyanye n'abakozi bahakora, ajyanye n'ugiye kuba supervisor wawe. Ku buryo rero iyo wabimenye mbere, iyo directed cyangwa se director supervisor wawe ari buze kuza kuba ari muri pano, ari buze kuba ari muri ba bandi bari buze kukubaza, ukaba wabasha kumenya ibyo akunda. Tuvuge ko hari abantu bakunda ibyubahiro, hari abantu bakunda ibintu bitandukanye. Icyo gihe nujya kurangiza uzahaguruka ugende umushimire, ugire ati mwakoze kumpereza uyu mwanya kugira ngo nze kwicara muri interview, nzishimira gukorana nawe. Bakunda abantu babubaha, ugombera kubimanya. Mistake cyangwa se ikosa rya kane abantu bakora ni uko iyo bageze muri interview bakababaza ibibazo, batangira gusubiza bagafata ikiganiro cyangwa se bagafata ibyo bari busubize bakajya babisubiza muri past. Iyo wafokasinze muri past, okay, uri gutanga ibisubizo, uri gutanga ibisubizo ukavuga na positive, mbona positive na positive, nta kibazo kubivuga. Ariko uramenye uzajya mixing past and then umare umwanya muto ugaruka muri present, nurangiza uhite ubajyana muri future. Mu myaka yashize irindwi nakorega ikigo top 10 aramuhawe ikigo icyo ari cyo cyose ABCD company, namaze imyaka irindwi nkora nk'umuresepsiyonist. Igihe cyose namaze hariya nagize nashobora kubyita dushobora kuvuga ko wagize amahirwe yo kwiga uko wakira abantu, kuvugana n'abakiriya barakanye. Noneho na that is the past, wagize amahirwe yo kwiga iki, uko waganira n'umukiriya warakanye. Igihe rero wagize amahirwe yo gukora muri iyi kampani, ugize amahirwe yo gukorana nawe, uzabafasha kugira gute gutanga serivisi nziza kuko wagize. Ndakubwira ngo don't focus in the past.
ugomba kujya muri pasta of course hari ibibazo bakubwira bakubaza bibe bisaba kubisubiza wagiye muri pasta ariko ni wowe uri director w'ikiganiro ni wowe uyoboye ikiganiro ugomba kukishera ukashira conversation warageze ukangizana ukabereka icyo ugombera kugomanira muri future. You understand that? Niyo mpamvu ugombera focusing on the future. Ningira amahirwe yo gukorana nawe, ningira amahirwe yo gukorana. Ibi ni byo tuzakorana ugendeye kuri expertise, experience and skills mfite. Ibi ni byo tuzakora kandi ibi ni byo nzabasha gukora ngize amahirwe yo gukorana nawe. Okay, so the mistake number 4 nuko abantu bakunda kuma umwanya munini muri past. Wowe rero ntabwo nifuza ko bizakubaho, ndashaka kuzamara umwanya munini uwerekana, ugaragaza ibyo uzamarira ikigo kigiye kuguha akazi muri future. Mistake ya nyuma among of the top 5 mistake ya nyuma abantu bakunda gukora muri interview ni ugukererwa. Gukererwa bivana n'impamvu nyinshi, ariko ndagusaba igihe cyose uzaba ufite interview uzayiha umwanya. Ni byiza ko aho kugira ngo uhagere nyuma y'iminota 5 interview itangiye, nyuma y'igihe iminota 5 uzahagere iminota 5 mbere bigufashe ikirere. Tujya tubwira abantu aho kugira ngo nabonye abantu benshi mukaba mwica ukabona umuntu nari nakerewe najyanye umwana kwa muganga. Of course hari ibibazo byiza utabiteguye ukabanza kuba wabikemuka, ariko please n'ufite interview uramenye ntuzakere, kuko iyo utangiye ukererwa bigaragara yuko you are not serious, you don't take care about the time. Kandi muri company icyo bita time management is the number one priority. You get the point? Kuko manager wawe azahita atangira ha ejo ni muhana poro amuha ibyo gukora ntagazabimenye. So don't make sure ko uhagerera igihe, make sure yuko uhagerera iminota 30. Iyo minota 30 bizagufasha kuzenguruka ikigo cyose uganire n'abakozi. Maybe kuva ku musekirite kugera kuri resepsiyonisite ubabaza amakuru, ubabaza ugiye kuza muri interview, ugetting ube familiar na environment. Do you understand? So utaha uramenye ntuzigere ukererwa. Abantu benshi barakererwa kandi icyo nicyo kintu kibatwara amanota. Thank you guys for watching. Nagira ngo musubiriremo amakosa atanu abantu benshi bakunda gukora twaganiriye uyu munsi. Ikosa rya mbere nuko abantu bakunda kuvuga bakavuga ibintu byinshi bitanerekeranye. Ikosa rya kabiri ugombera kwirinda mu gihe wagiye kuri interview ni uko utagomba gutanga icyo bita general answer, ugomba kuba specific. You be specific with the answer. Ikosa rya gatatu abantu benshi bakunda gukora ni uko bagenda batanze amakuru ajyanye n'ikigo bagiye gukorera. Ikosa rya kane twavuzeho ni uko utagombera kumara umwanya munini uvuga on the past, ugomba kumara umwanya munini werekana ibyo ugiye gukora n'ibyo ugiye kubakorera ku buryo hiring manager avuga ni wowe twari dukeneye. Ikosa rya nyuma rero hari ryo rya gatanu ni ugukererwa. Ndakwifuriza kugira ngo ntuzakererwe gutaha mu bintu bya interview, ndakwifuriza yuko kariya kazi kazaba kawe uzazinduke kugira ngo ukabone kare. Now, niba ufite ikibazo cyangwa se icyo wumva twagufasha kubijyanye n'ubujyanama no mu kubona akazi hasi uko wakwitwara ugeze muri interview, uraza kuza gushyiraho comment, you can share your comment cyangwa se icyo wumva kindi twaganiraho kuri video itaha kijyanye no kubona akazi. By the way, if you are interested, the Global Skills Factory what joining up, hari icyo tutanga bita the free training yitwa job interview masterclass. Aho ngaho tukubwira ibisubizo bya bibazo 15 uzabazwa, tukakwigisha uburyo ugombera kwitwara, tukakwigisha ibyo aribyo byose bishobora kugufasha kugira ngo wabone akazi. Icyo nicyo nkwifuriza, ndakwifuriza kubona akazi, ndakwifuriza gutera imbere, ndakwifuriza kubaho neza, kuko icyo ni cyo Imana yakuremeye kugira ngo ubeho neza. All the best. Thank you so much. Until we meet, God bless you. We love you. Bye.